bakunzi bishakira muraho neza kuri inshuro twifuje kubasangiza uburyo ki ushobora korora inkoko zikaguha umusaruro uhagije. Abantu benshi bagira ikibazo cyo korora ariko ugasanga nta musaruro uhagije bakuyemo bitewe n'uburyo kibagaburira inkoko zabo, ariko twagiye tumenyesha ko inkoko ifite ibiryo igomba kugaburirwa ubwoko, ingano, bitewe n'igihe inkoko ifite. Urabona ko nk'izi nkoko ni inkoko nziza z'amagi zishyitse, aho inkoko ipima nk'ibiro 3 kuzamura y'amagi, amasake arimo, aho urabona nk'isake, aho isake ishobora kuba ifite hagati y'ibiro 4 n'ibiro 5. Isake nini ni ifite itako ryiza irabyibushye, ariko byose biterwa n'ubwoko bw'ibiryo yariye no kwigaburirwa. Nibyo rero twifuje kubasangiza, ewe gusa nuve ku murongo kandi n'udukwicyanze menya rero inkoko yawe ikiri umushwi guhera ku munsi umwe kugeza ku minsi 40 uyigabura ibi biryo byitwa chick starter. Ni ibiryo byiza cyane. Hanyuma inkoko yiteze muve muri icyo gihe ijya kuri gorowa, ni ibiryo bikuza inkoko ishobora kurya igakura neza, inkoko ikaba yaguha umusaruro mwiza cyane. Hanyuma inkoko y'ikigwano igeze igihe cyo gutera ariko itaratera bayiha pre-layer, ni ibiryo byiza bituma inkoko yinjira mu gihe cyo gutera yarakoze amagi imeze neza. Ntabwo ubiha zitera, ubiziha ziri mu gihe zibura nk'igihe gito rwose ngo inkoko yawe itere. Hanyuma ukibona igi rya mbere mu kiraro cyawe uyiha layer feeds. Twe dukunda gukoresha ibiryo byayigire kandi ni byiza cyane, mbona biri mu musaruro rwose w'amagi ahagije, n'inkoko yakuze neza. Hanyuma ibi ni byo uyiha ku magarama ateganijwe inkoko y'ibyibuze igatera ku kigero cya 85% kuzamura, kandi ukibuka kugaburira inkoko zawe ku gihe ku ngano ihagije. Tuzagenda tubabwira uburyo ushobora kugaburira inkoko umushwi w'umunsi umwe uhabwa ibingana iki, ese inkoko ikuze ihabwa ibingana iki. Iyi ni boroyira, ni kuborora inkoko z'inyama, nabo nawe tuzabafasha ubundi ukabona umusaruro wawe w'amagi biturutse uko wagiye ugaburira inkoko zawe rwose, kandi ukaba ufite uburyo bwo kubika amagi neza, kubigufata neza umusaruro nabyo biba bikenewe. Urabona inkoko biba byiza iyo ufitemo amatara kugira ngo zize kurya no mu masaha y'ijoro, bituma inkoko yawe iguha umusaruro uhagije. Iyo yariye na nijoro ewana gutera kabisa, wowe ugenda utoragura amagi aho wateguye mu kiraro, ukaba ufite amagi meza ahagije. Nk'aya ngaya njye nayo nshyira mu mashini, ariko inkoko zanjye nzigaho ku kigero cyiza mu masaha yose ari nijoro zirarya, ubundi ukaziha amazi cyane cyane inkoko zitera uziha amazi ahagije. Iyo inkoko yanyweye amazi ahagije byanga bikunze irabyimba igira umusaruro, cyane by'umwihariko inkoko zitera zo ziba zikeneye amazi, ubundi yaba amasake ukagenda ukagira isake ibyimbye. Akenshi hari igihe utavanga isake n'inkoko ukazijya. Impamvu mbikora ni uko mfite umushinga n'ubundi wo kuba nuragisha aya majyi abanguremba nyakeneye.